Reka mbashimire bakunzi ba BTN TV nizera ko mukomeje kugubwa neza aho muri hose nizera yuko igitondo gikomeje kubabera cyiza cyane nizera yuko kandi mutangira weekend neza cyane dore ko turi ku munsi wa gatanu aho rero tuhabahabura amasaha make kugira ngo twinjire muri weekend reka rero mbabwire yuko tuza kuganira ku makuru agiye atandukanye aho duhera muri equipe ya Rayon Sport muri Rayon Sport nkuko mubizi ko bita Michael Sarpong yaje kuba yirukanwa muri equipe ya Rayon Sport yirukanwe na perezida yamwandikiye ndetse nibaruwa imusezerera ariko nyuma yuko amwirukanye rero ku munsi w'ejo bundi nkuko ku munsi w'ejo twababwiye yuko kuri Matina hateraniye inama yaririmo abayobozi b'ikipe ya Rayon Sport umuyobozi w'ikipe ya Rayon Sport ndetse n'abayobozi b'icyubahiro birumvikana barimo na Muvunyi Paul nuko baje kuba baganira kuri byinshi bigiye bitandukanye ariko nkuko tubikesha Rwanda magazine nuko baganije uwo bita Paul Muvunyi arabwira ati rero ati ekipe ya Rayon Sport ati yiteguye kuba uwo bita Michael Sarpong yanagaruka Michael Sarpong ashobora kuba yagaruka muri ekipe ya Rayon Sport cyane cyane yuko avuga ati nta kidashoboka ati nta kidashoboka kubera yuko twamubwiye gusaba imbabazi niko avuga ko bamubwiye gusaba imbabazi aravuga ati rero naramukazi sabye why not atazihabwa ati yazihabwa rwose nta kibazo aravuga ati ibibazo birimo ati ibibazo birimo hagati yangaha president wa Rayon Sport n'umunyembabazi niko yavuze ati imbabazi iyo umuntu azisabye arazihabwa kandi na president wa Rayon Sport n'umunyembabazi ati rero nawe yamufasha cyane akamwa yamubabarira ngira ni byo ngibyo mugiye kandi nakubwira yuko nanone twavanga tukakubwira ko tukiri muri iyi equipe ya Rayon Sport ko bita Sarpong yahise avuga ati agana n'icyo makuru isimbi yavuze ati rwose ati ibyo nibyo byo president yababwiye nibyo ati twaravuganye tubumvikana ko nshobora kubansaba kuba nasaba imbabazi ati ariko ibyo nababwira nuko icyo ni izo ngizo ni namabanga yanjye n'ikipe ya Rayon Sport ati ni ndamuka nazisabye muzabimenya ni nta nazisaba kandi nabwo muzabimenya ati rero muwe mwitonze gato ya cyane muwe mutuje ni nsaba imbabazi muzabimenya ubwo rero turategereje turebe gusa songo Michael Sarpong gusa nubwo bivugwa ko ashobora kuba yasaba imbabazi ariko biravugwa yuko ashobora no kuba yasohoka muri equipe ya Rayon Sport akaba yakwigendera cyangwa se yava hano mu Rwanda already ni nkaho muri Rayon Sport yamaze gusohokamo kuko bamaze kuba musezerera ubwo nyine ibyo byose byaba mu gihe yabasabye imbabazi ariko kandi none nakubwira yuko uyu mugabo uwo bita Michael Sarpong ndetse no bita Ari Niyonzima abanga bashobora kwisanga muri equipe ya Yanga dore yuko equipe ya Yanga ivuga yuko ngibifuza cyane ndetse n'umutoza wa Yanga avuze ko uwo bita Michael Sarpong ari umwe mu basore ashobora kuba bamufasha Sarpong rero akaba yakwerekeza muri iriya equipe ndetse na ya Ari Niyonzima Ari Niyonzima murabizi ko uyu Sarpong yirukanwe ariko Ari Niyonzima we yageze gute we amasezerano ye yabarangiye amakuru asinya amezi atandatu urumva rero nubundi ntagisigaye kuna champion izaba ikomeza nyuma cyangwa se inatangira cyangwa se inginarangira nta wamenya reka dutegereze turebe ariko igihari nuko bivugwa yuko abasore bombe bashobora kuba bajyayo ari nonze mvuga ati ngewe ntago njyamba muri ntago njyamba satisfied n'ahantu ndi buri gemba nshaka gukora ntera imbere cyangwa se guhora hari ikintu ndi kubona kuri ngewe gishobora gutuma natera imbere ati kuba ndi muri equipe ya Rayon Sport ndetse nanayijemo n'ukugira ngo byibuze ndebe yuko najya byampa inzira yo kujya mu yindi equipe kandi nziza ngira ngo rero ni Ari Niyonzima aho turajya kuri muri Ferwafa turanyarukiraye muri Ferwafa nuko bivugwa yuko bashobora kuba bari mu biganiro n'umuterankunga ushobora kuba yaza gufata iyi shampiyona umwaka utaha ibi ngibi rero ni bivugwa yuko ruganda rucuruza inzoga rwa Bralirwa none rwiye gufata shampiyona ngo ruri hafi kuba rwakumvikana na Ferwafa kuba bayitera inkunga gusa batari kumvikana ni hamwe equipe Ferwafa irifuza miliyoni 480 ariko Bralirwa igatanga 380 tangira ngo rero izo ngizo nicyo bari gupfa gusa kuri uyu munsi nkuko amakuru atugera babivuga nuko uyu munsi bashobora kuza kugirana ibiganiro byanyuma bakaba batuma bakaba rero bahita bemeza ku mugaragaro yuko bamaze kuba basinyana ngira ngo byose turaza kugenda tubimenya ikiziva mu biganiro turaza kugenda tubimenya tukimenya tuvuge se bimeze bite cyangwa se bihagaze bite si byo gusa kandi koko bari kumwe bari no mu biganiro by'uburyo iyi shampiyona zagigaragara kuri television cyane cyane bari mu biganiro n'ikigo cy'igihugu cy'itangazamakuru bivuze ko rero yuko umwaka utaha shampiyona yawe nayo ishobora kuzagica aho ngaho kugira ngo babashe kuba abantu bayireba
tugerase turebe mu gihe kana kubwira yuko twavanga tukanyandukira mu gihugu cya Uganda muri Uganda nuko bo bavuga yuko igihe champion yabihagaze ibihumbi 80 by'amadolari bari bategerejwe kubona nka nk'ikiciro cya kane cy'umuterankunga ama equipe akayagabana ntago bakiyabonye ni Star Times n'ubundi no muterankunga wa champion hariya mu gihugu cya Uganda ubwo rero umva yuko miliyoni izo miliyoni 80 ntago babakizibonye rwose nako ibyo bihumbi 80 ni muri miliyoni 340 n'ibindi by'amashiringi ubwo rero ni ikiciro cya kane kuko ari nacyo cyanyuma kuko n'ubundi ibindi byo bari babitanze ariko rero ikintu babakibonye kubera yuko champion yabihagaze mu gihe twavanga tukanyarukira muri Tanzania ishyirahamwe ry'umupira w'amaguru muri Tanzania riravuga riti ntabwo turatangaza yuko imikino igomba kuba yagira gute yakomeza bati rero igihe ekipi yari yose yasubukura imyitozo nta leta itari yatanga uburenganzira iyo ekipi zahanwa ibingibi nibigenda bitangazwa rero na federasiyo yari mu gihugu cya Tanzania duri ko ama ekipi menshi yaravuga ati ahubwo yaba byashobokaga tukikorera ati yabyashobokaga tukatangira kwikorera imyitozo cyangwa se tukasubira mu kibuga ibingibi rero nibigenda bivugwa nubwo basubiramo gusa bashaka gusubiramo abafana bakazajya barebera kuri televiziyo tuvanga kandi tujye kubita Jean Domakuni yakinaga muri Chypre cyangwa se muri Cyprus ariko ubu ngubu noneho uyu mugabo w'imyaka 33 nk'uko bivugwa nita 37 purita mumbabarire uyu n'umunyaka 40 ngira ngo muramuzi cyane yaciye muri Lille mu gihugu cy'u Faransa n'ahandi uyakinaga muri Chypre ariko yaravuze ati byanga bikona ngo makuzarangiza umupira nkina mu gihugu nkina ku mugabane wa Afrika ubu ngubu rero ekipe ya Tupu Isamazembe niyo iri mu biganiro nawe avuga aho avuga yuko yamukontakse kandi usibye iki cyorezo usibye ko iki mbogamizi yagize ari coronavirus naho ubundi ari tayari kuba yakinira ekipe ya Tupu Isamazembe Jean Domakuni rero tugerase turebe azakinira Tupu Isamazembe ese aramutse yijemo byagenda gute yakwitwara gute byose tubitegereze tubirebe mu gihe kandi twavanga tukajya ko bita Thierry Henry yavuze kuri Aubameyang yavuze kuri Aubameyang rero yavuga ati rwose bita Pierre-Emerick Aubameyang uyu n'umusore bari bamubajije bati ese ubona kugenda cyaba ari icyemezo cyiza cyangwa se cyaba atari icyemezo kibi aravuga ati nangiye ekipe nayivuyemo ndi kapiteni ati gusa nakakwifuje ko yayigumamo ati kuko ni ekipe yanjye kandi nkunda ati nakwifuje ko yayigumamo atari ko kandi none nkibishobotse yayigumamo atari ko kandi none niba yumva ari icyemezo agomba gufata akagenda ati go ahead yagenda akajya aho yumva ashaka nta kibazo ati ariko kubwanje namugira inama munsabyo kuyigumamo kubera ko ni ekipe yanjye namugira inama yo kuyigumamo akaba yayikinira mu gihe kandi twajya kubita Miroslav Klose yungu Miroslav Klose rero ku munsi weje ku mugoroba ni ubwo ekipe ya Bayern Munich yamaze kuba imugira umutoza wungirije aho rero bavuga bati ngwino nawe tugukubita amasezerano y'uyu mwaka ati amasezerano y'uyu mwaka yamuhaye umwaka umwe mu gihe umutoza mukuru yamuhaye imyaka itatu uyu Miroslav Klose rero yanayikinnyemo yabaye igihangange mu gikombe cy'isi ya tsinze bitego byinshi mu Budage ari mu kinyi mu rutayiza mwiza cyane ubu ngubu rero arimo agiye kuba atoza yungirije muri ekipe ya Bayern Munich mu gihe kandi uwo bita Rivaldo w'umunya Brazil yabwiye uwo bita Alan wo muri Napoli ati ekipe ya Everton irimo gushaka ati ariko inama nakugira nuko wayijyamo ati byaba byiza uramutse ugiye muri iyi ekipe ya Everton ukaba wabasha kuyijyamo ati niho mbona wenda byaba ari byiza cyane kuruta uko waguma ahonga muri ekipe ya Napoli kuko nta nakazoza ahabona mu gihe kandi Bundesliga izatangira ku itariki 16 na fixtures zayise zigihagaragara ku itariki 16 z'ukwezi kwa gatanu Borussia Dortmund izaba ikina na Schalke 04 Fortuna Düsseldorf ikine na ekipe ya Paderborn naho Leipzig ikine na Freiburg naho kandi ekipe ya Hoffenheim ikine na ekipe ya Hertha Berlin naho Augsburg ikine na ekipe ya Wolfsburg mu gihe kandi none ekipe ya Eintracht Frankfurt izaba ikina na Borussia Mönchengladbach ku cyumweru itariki 17 FC Köln cyangwa se FC Cologne izaba ikina na Mayans 05 naho Union Berlin ikina na ekipe ya Bayern Munich ku munsi wo kuwa mbere azaba ari kuwa mbere Werder Bremen ikina na Bayern Leverkusen ngira ngo rero nibyo ngibyo nuko nguko bizaba bihagaze mu gihe dutegereje ko andi mashampiyona nayo azasubukurwa
Mugiye kandi ekipe ya Inter Domira irimo yifuza cyane umugabo wo bita Antonio Conte mutoza yarimo avuga ati ese Paul Pogba birashoboka ko twamubona ese turamutse tutamubonye twajya kuri Sergei Milinkovic Savic muri ekipe ya Roma muri iyi ekipe ati twajyamo tukaba twamubona ibi ngibi nibirimo bigenda bitangazwa rero n'ikinyamakuru tuto America to hariya mu gihugu cy'Ubutaliyani naho Ivan Rakitic nubwo bavuga ati umwaka nsigaje ku masezerano ngomba kurangiza muri ekipe ya FC Barcelone ariko ekipe ya Sevilla ravuga ati garuka mu rugo wijya kurindira iby'imyaka niba batagushaka ngwino mu rugo nubundi nitwe twamubahaye twaguhaye twagutanze hariya ngwino mu rugo ube wadufasha mu gihe kandi Maurizio Sarri avuga ati aravuga ati uwo ona kwita uyu mugabo usanzwe ukina muri ekipe ya Chelsea ati rwose ushaka waza tukaba twakongera tukabumwe tugakina muri ekipe ugakina none muri ekipe ya Juventus mu gihe kandi Juventus nanone yo irimo irareba umusore bita Nicolo Zaniolo uyu ni umusore ukina mu kibuga hagati w'ikipe ya Roma nkuko Tuto Sport ibi tangaza iravuga iti rero nuko Nicolo Zaniolo uyu mugabo ekipe ya Juventus iramushaka n'umusore w'umuhanga cyane aho kugira ngo rero ariko nabo gaba bashyira muri diru bita Federico Bernardeschi bakavuga bati nawe umwe mushaka mwaza mukamutwara nta kibazo ati Federico Bernardeschi rero naho kandi nkuko Le Parisien kibitangaza ikinyamakuru ari mu gihugu cy'Ubufaransa kiravuga kiti uwo bita Ashraf Hakimi byanga bikunda ekipe ya Paris Saint-Germain irimo iramushaka cyane ati iramushaka cyane rero Ashraf Hakimi mu gihe kandi bavuga bati byanga bikunda uwo bita Mattia De Sciglio kuri Hakimi biramutse byanze ku ruhande rw'iburyo inyuma ati biramutse byanze rero twajya ku uwo bita Mattia De Sciglio umusore usanzwe ekipe ya Juventus ariko utakibona umwanya uhagije wo gukina tuva hanga tunyarukire muri ekipe ya Marseille ndetse na Nice abangaba bose barimo baragenda babaza ku musore ukiri muto cyane w'ikipe ya Valence bamwita Kang In Lee uyu musore ni umusore munyakorea yabaye na mere jouer mu gikombe cy'isi batarangije imyaka 20 giheruka uyu musore yari arashakwa n'ama equipe yo mu gihugu cy'u Faransa yaba Nice cyangwa se Olympique de Marseille nkuko ikinyamakuru l'équipe kibitangaza mu gihe kandi none twavuga yuko Sheffield United umutoza wayo bita Chris Wilder aravuga ati ama equipe azanga gukina championat ntabwo nayateribuye kubera yuko mu gihe abandi bazaba batangiye ati gi championat yabitangiye ati ekipe izanga gukina ntabwo nayateribuye kubera yuko yanze gukina kuko ni ibintu bigaragara buri wese afite uburenganzira kandi uburenganzira bwo kurinda ubuzima bwe uko yavuga uyu rero n'umutoza ekipe ya Sheffield urimo ugenda ubitangaza n'uwo bita Chris Wilder so ngibyo rero amakuru ku buryo burambuye ni ku isaha y'isasaba muri Sports Zone ariko nani mugoroba ku isaha y'isamoya murabizi ko bari ikiganiro cy'iminota 30 tubabwira amakuru agiye atandukanye rekarero mbashimire mbabwire yuko tuza gusubira ku isaha y'isasa muri Sports Zone na mugenzi wanje Jean Paul Dushime ubundi mukanya gato cyane muraza gukurikira ibijyanye na COVID-19 ese bigeze hehe Fabiola nabonye yiteguye cyane kambashimire cibina na Irene kubanga bw'ibyuma mbabwire ngo mukomeze mugubwe neza cyane kandi ibiganiro bya BTN bikomeze biba ryohere